Mwiriwe neza, turabasuhuje kandi tubaha ikaze mu makuru ya televiziyo y'u Rwanda agiye kwibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Kuri wa mbere, ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bw'amahoro bwa ONU muri Sudani y'Epfo zazindukiye mu muganda ku ishuri ribanza rya Kapuru. Hari abatuye mu mujyi wa Kigali banenga bamwe mu bacuruza bavuga ko bafunga ibikorwa byabo mu mpera z'icyumweru bikabangamira abakeneye serivisi. Kaze mu makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kuyagezwaho nanjye witonze Providence Shadia tuyahere ku nkuru ivuga ko kuri uyu wa mbere ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bw'amahoro bwa ONU muri Sudani y'Epfo zazindukiye mu gikorwa cy'umuganda rusange ku ishuri ribanza rya Kapuru. Muri uyu muganda kandi hari guterwa ibiti by'imbuto ziganjemo imyembe no gukora isuku ku kigo cy'amashuri, ndetse na nyuma haraza gutangwa ibikoresho by'ishuri ku banyeshuri bahiga birimo amakaye, amakaramu n'ibindi bikoresho by'isuku by'umwihariko iby'abagore n'abakobwa, nabyo bikaba biza gutangwa muri iki gikorwa. Muri iri shuri ribanza rya Kapuru kandi ngo ryubatswe n'ingabo z'u Rwanda ziri muri ubutumwa bw'amahoro bwa ONU muri Sudani y'Epfo byuzuye mu mwaka wa 2017 ryiganjemo abanyeshuri 500 bo mu mashuri abanza n'ay'incuke. Umuyobozi w'ingabo z'u Rwanda ziri muri ubu butumwa bw'amahoro muri Sudani y'Epfo, Lieutenant Colonel Emmanuel Intwari avuga ko umuganda w'uyu munsi warugamije gutera ibiti kandi ngo ibiti bizanafasha mu kurwanya imirire mibi ku banyeshuri biga muri iri shuri kuko bazajya babona imbuto ndetse banabungabunge ibidukikije. Naho igikorwa cy'isuku cyari kigamije kongera isuku mu kigo ndetse no gutoza abana umuco wo kugira isuku kugira ngo bazawukurane. Dukomeje n'amakuru yacu kandi tubabwire ko kuri uyu wa mbere mu kigo cy'ubutore cya Nkumba giherereye mu karere ka Burera hari gusozwa amahugurwa y'abarimu bigisha amateka mu bigo by'amashuri yisumbuye yaberaga muri iki kigo. Yaramaze ukwezi, mugenzi wacu umurerwa Mediani ho aherereye agiye kutubwira ibijyanye n'iki gikorwa. Murakoze cyane studio, turi mu kigo cy'ubutore cya Nkumba giherereye mu karere ka Burera aho hasorejwe amahugurwa amaze ukwezi yarimo abarimu bigisha amateka mu bigo by'amashuri yisumbuye, aho baba bari kongererwa ubumenyi ku kwigisha amateka y'igihugu cy'u Rwanda ariko by'umwihariko amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ahangaha rero turi kumwe n'abarimu bahuguwe bamaze iminsi barimo guhugurwa, aho bavuga ko hari imbogamizi zimwe na zimwe bahuraga nazo ariko ubu ngubu kuba bahawe aya mahugurwa hari byinshi bigiyemo. Turi kumwe n'umwarimu bamwita Fridaus umeze neza. Hanyuma mumaze iminsi mu mahugurwa yo kubongerera ubumenyi bwo kuba mwakwigisha amateka y'igihugu cy'u Rwanda mutaciye hejuru. Ese mbere y'uko muyazamo ubundi mwahuraga n'izihe mbogamizi? Twahuraga n'imbogamizi zitandukanye, turi kwigisha amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Iyo twabaga turi kwigisha, abana batubazaga ibibazo byinshi bitandukanye. Nk'urugero, bakundaga kutubaza kubera ko twababwiraga ko hariho amoko y'Abatwa, Abatutsi n'Abahutu, hanyuma batubazaga ubwoko twabaga turimo muri icyo gihe. Mu by'ukuri njyewe ni ibyo bibazo nagiye mpura nabyo byinshi, ariko nagendaga mbaburira ibisubizo mbasubiza, kuko wibaza ukuntu uri buhagarare imbere y'umwana ukajya kumubwira ngo nari ubu bwoko, ukumva n'ubundi y'amateka ntago aba ariyo. Hanyuma rero ahangaha aya mahugurwa ikintu nkuyemo igisubizo nzajya nsubiza abana, batubwiye ko tutazajya tugira impungenge, tuzajya dusubiza abana. Igisubizo tugomba gusubiza abana ni uko batagomba gushingira kuri ayo moko abakoloni badushyizemo bagamije gushyiramo amacakubiri Abanyarwanda. Icyo ngomba kujya nsubiza abana ni uko twese turi Abanyarwanda, nta mpamvu yo gushingira kuri ayo moko y'abakoloni bagiye badushyiramo baca ubumwe bw'Abanyarwanda. Murakoze. Turamushimiye cyane Fridaus. Turi kumwe kandi n'undi murezi, umwarimu bamwita Jean Pierre. Wiriwe neza?
ibiba neza hanyuma hari byagiye bigaragara ko namwe bwanyu mutari muzi aya mateka amateka y'u Rwanda by'umwe hariko cyane uragaragara nk'umwana mutoya ubundi genocide ba warufite imyaka ingahe genocide yabaye mbere y'imyaka ine yuko mvuka ko nafite 98 murakoze kintu cya mbere mbashije gukuramo nuko ukwigisha amateka tugomba kwigisha amateka y'igihugu kurenza ko twigisha yacu urugero ushaka kujya kuri topic wenda ya genocide for example nk'umuntu wari uriho ukajya kububwira ubuhamya bwawe abana ugatuma batekereza kure y'isomo ugomba kwigisha ko karikiramu ibiteganya kandi ukagendera no ku ngero zifatika n'icyo myizeza noneho nyine ubumwe mugiye gukora iki mugiye gutangisha kwanishuri mugisha okay kintu cya mbere tubizeza nuko akenshi twavugaga ko amateka afite amasaha make mu mashuri periode byiri gusubu batubwiye ko itorero ryo mu mashuri tugiye kurizamura ku buryo tuzajya tubonamo n'umwanya wo kubwira abana ibyo tutabwiye mu isomo abana barimo bamaze iminsi arimo guhugurirwa ahangaha mu kigo cy'ubutore cyangwa mbagerere mu karere ka Burera hanyuma rero ministre w'umwe bw'abanyarwanda akaba yasabye aba barimo ko bakwiriye kwigisha amateka y'u Rwanda by'umwihariko aya genocide yakorewe abatutsi nubwo bwose ako kiyongeraho ko ari aya genocide yakorewe abatutsi ariko yababwiye ko badakwiriye guhera mu 1994 gusa ahubwo ko bakwiriye no kuyahera mbere kugira ngo abana babashe kumenya amateka y'igihugu cy'u Rwanda bamenye uburyo bagomba kukirwanirira ndetse n'uburyo bagomba kugikunda hanyuma rero aya namahugurwa ahuguye abarimu barenga 2400 akaba ari amahugurwa yateguwe na mindi bumwe ku bufatanye na REB hari abacuruza mu mujyi wa Kigali banenga bamwe mu bacuruzi bafunga ibikorwa byabo mu mpera z'icyumweru birengagije ko hari abaguzi baba bashaka ibyo bacuruza baza kubareba ngo bakaba urugaga rw'abikorera mu Rwanda PSF rurasaba abacuruza gukora batitaye ku masaha n'iminsi kugira ngo batange serivisi kuko ngo bizana inyungu kuri bo ndetse no kubabagana kwigira isa yaduteguriye inkuru irambuye hazwi nko mu mujyi rwagati inyarugenge mu mujyi wa Kigali muri quartier izwi nka quartier commerciale ahakorerwa ubucuruzi butandukanye hano mu mujyi wa Kigali ahantu batanga serivisi hafi ya hose urabona yuko hakinze hari ingufuri no kuvuga ko babibereye mu ngo iwabo cyangwa se bagiye mu zindi gahunda zitandukanye abakenera ibyo aba bakinze bacuruza bavuga yuko iyi myitwarire idakwiriye bityo ko bazajya basimburana muri aka kazi kugira ngo babashe ubona serivisi ja kugura amasime n'inkweto ariko ikibazo nagize nyina nsanza ahantu chef gihafunze nibwira ko benshi bakoze kuko bakenshi ko n'amasaha wabonaga bwakeye tuba twifuza ko amasaha yose bakora nk'uko leta ihora ibidukangurira natwe ibikoresho tukabibona nk'uko tuba tubikeneye ariko ntago bikunda uri mu Rwanda cyane kandi ngiyewe kuri nge mbona ari imbogamizi nk'ubu ngubu ndi hano muri Mateus ariko 99% y'amashopu yose arafunze ese ukibaze ese kuko abantu bose ni abakristo bo ku cyumweru ese u Rwanda nta badivantisti rugira ese u Rwanda nta bayisilamu rufite ese amaduka yose nta y'abasilamu arimo nta y'abadivantisti donc uyu birebye mu byukuri ubona ari ibintu bidindiza mu nyubako zicururizwamo kenshi imisi itari mu mpera z'icyumweru imiryango nk'icumi twasanze ni buri ibiri cyangwa umwe ari ukinguye abahakorera bavuga ko abakinga batabura guhura n'ibihombo bo ko iminsi yose biyemeje gukorera amafaranga numva atari ngombwa kuvuga ngo uraruka ku cyumweru gusa ahubwo iyo uri muri business uravuga uti se ni ryari mfite abakiriya ni byari nababona abashobora kwinjiza none ko avuga aya masaha nayo nshobora kuruhuka umunsi ni nshobora kuruhuka ariko ntago bibujijwe ko umuntu yakora iminsi yose cyane ko ari n'intego n'intumbero y'igihugu yuko dufite uburenganzira bwo gukora amasaha 24/24 ku cyumweru cyane cyane abarimo abakiriya abantu baragura kuko abantu benshi baba baruhutse nibwo baba bafite umwanya wo kuza mu mujyi kujya kureba utuntu amaradiyo amateleviziyo amafirigo ibyinshi babigura ku cyumweru niyo mpamvu tuba tugira ngo abakiriya tubahe serivisi iminsi yose y'icyumweru inzira bara ahakorera harabara ariko nawe nta nyungu y'amafaranga abona araruhuka ariko amafaranga nayo wari Terihunde umuvugizi w'urugaga rw'abikorera mu Rwanda PSF asaba abacuruzi gukora batitaye ku masaha no ku minsi kugira ngo batange serivisi kuko bizana inyungu ku bayisaba n'abayitanga nta bwiriza rihari ribuza abantu gukora muri weekend nk'abacuruzi b'abasilamu ku wa gatanu ijuma ryabo bararikora kandi bagasenga bakanakora aho niko bemera jyewe icyo nashishikariza uwikorera ni ugukora atarebye amasaha atarebye n'iminsi
ubashije gukora igihe cyose umukiriya gukeneye bituma nuwa wundi uvuga uti ko noneho muri weekend bafunze agahita yiruka ariko kwa naka barakora ubwo cyo gihe ni turufu yawe cyangwa ni strategy yawe yo kugarura abakiriya haba mu mibyizi no muri weekend ukurikije umuvuduko u Rwanda cyangwa se umujyi wa Kigali ufite wo gutanga serivisi birashoboka yuko inzego zitandukanye zagira icyo zikora kugira ngo aba batanga serivisi cyangwa se aba bacuruzi bakinga mu mpera z'icyumweru babashe kwisubiraho bajye basimburana mu kazi ka buri munsi kugira ngo u Rwanda rusheho gutera imbere n'abarutuye kwigira isa mu mujyi wa Kigali arakoze cyane kwigira isa abakoresha umuhanda miduha amageragere akanyamuneza ngo ni kose kuko ngo uyu muhanda bafite ikizere cy'uko imirimo yo kubaka igeze ku musozo kuko ngo igice kinini cyawo cyamaze gushyirwamo kaburimbo mugenzi wacu Jean Paul turatsinze ari mu cyerekezo cya miduha amageragere yagiye kutubwira uko ibikorwa by'uyu muhanda byifashe Studio murakoze cyane ubu turi ku muhanda miduha amageragere umuhanda utanga icyizere ku baturage kuko kaburimbo yamaze kugeramo abaturage baragaragaza akanyamuneza ko muri iki gihe ibikorwa byo kubaka bigiye gusozwa ndi kumwe nabo umuhanda mbere wari umeze utubumeze ute umeze neza mbere wari umeze nabi byari bimeze nabi gutubumeze bite ubu turagenda nta kibazo dufite ariko mbere ntabwo twabaga twava mu miduha ngo dutege iya magerageye ngo bishobo ubu ahangaha hazamwe n'agaciro gute naho bakiriho mu mujyi barabasha kugera inahanga abana hose bahaye mwabyakire mute mwabyakire neza mutanga ndagira ngo mutubwire uyu muhanda wanyu kuko turabona amapoto y'amashanyarazi yatangiye kugeraho nubwo yenda mu rutara hagera mutubwire mwabyakire mute ese ubundi byari bimeze bite wabyakiriye neza cyane ko hano aho imvura iyo yagwaga ibyondo byabaga byinshi moto ntizibashe kugenda kandi urebye n'abaturage batuye hano ubutaka bwabo bwageze agaciro ahantu haragendwa neza nta kibazo n'abagenzi baramanuka neza hari uwangaga kuza nk'inangaha kubera icyondo cyahabaga ubu kaburimbo amaze kugeramo hose yagezemo keretse ahantu ku biraro niho hari kubura bari gukora ubu rero muri yumva muti ewa ubu ngubu rwose ibintu ni sawa kugenda twemye turanezerewe cyane umuhanda turimbira igihe kirekire tubwirwa ariko turimo gushimira Imana yuko uyu muhanda turindiriye rwose igihe kirekire tukaba tubonye none ni kenshi rero tubwirwa ariko muri iyi minsi rwose dufite ibinyamuneza neza yuko natwe turimo kugenda mu muhanda w'umukara ubundi twagendaga mu mihanda y'ibitaka ibyondo ari byose izuba ryaba ryavuye tukaba tufite ivumbi tutabasha kugera mu mujyi wa Nyarugenge tukagera tusa tumeze nk'abavuye guhinga yego hari n'abashaka ngo kwimuka ahangaha bajya mu mujyi rwagati ubu ngubu bimeze bite ahubwo muri kubakura bimeze bite hari na benshi bagiye bahimuka kubera uyu muhanda mubi twe dufite nta n'imodoka zaho rwose zisazira iminsi mike kubera umuhanda mubi ariko ubu none aha ngaha dufite ibinyamuneza neza ko natwe tuyageze muri Kigali Nyarugenge none uyu muhanda rwose uranejeje iki twarabyishimiye n'abakuru rwose aho tugeze aha rwose mbere wari umeze utubumeze mbere wari umeze nabi cyane abatije bawukozemo barahunanirwa abavuye busumbura bakoresha imashini birabananira tugiye kuyatwihera amasiporo kwa marakaba hari akabaha yego mwawakiriye mute twawakiriye neza uyu muhanda ubu iyo ushaka kugenda bigenda bite twumva tunezerewe n'abana bacu ose imirimo yo kuwukora yararangiye imeze bite oya irarangira hasigaye aka gace ariko uri kugenda mbese nitumara kubona itara ku muhanda ryacu mutekesi wacu arakaba harakaramba polo nyuma y'igihe mutakamba ariko ubu ngubu ese mwarasubijwe aho bimeze bite twarasubijwe cyane kuko urebye nk'ahantu ngewe ntaha nta hano hepfo ubwo rero ngewe kuhagera biroroshye cyane
nta kibazo mfite rwose. Yego. Ah, ni umuhanda werekeza muri iki gice cy'amageragere aho hari ibikorwa remezo bitandukanye, amavuriro ndetse n'inzego z'ubuyobozi. By'umwihariko none hakaba hari n'igororero rya Nyarugenge rizwi nka igororero rya Mageragere. Ah, ni ikigaragaza ko n'abaturage ahagiye habamo impinduka, ibibanza byabo byongerewe agaciro, abatuye bose baravuga ngo umuntu noneho ntabwo akibyiganira kujya mu mujyi wa Kigali, ahubwo baratura neza bakishima. Rero natwe turakomeje tureba ese hirya no hino mu nkengero abaturage babayeho bate. Murakoze cyane, ndabashimiye. Nakoze cyane Jean Paul turatsinze. Nyaruguru abaturage bo mu murenge wa Busanze mu tugari twa Nteko na Kirarangombe harimo gucibwa amaterasi ndinganire ya hektari zisaga 20, baravuga ko bizeye ko bagiye kujya bahinga bakeza ndetse ngo bakabona umusaruro uko babyifuza. Kalisa Evariste yasuye aba baturage bamubwira imbamutima zabo. Mu kagari ka Nteko mu murenge wa Busanze mu karere ka Nyaruguru abaturage barimo guca amaterasi ndinganire. Bahereye mu tundi tugari twacuwemo amaterasi mbere, baravuga yuko iki gikorwa kizabagira akamaro mu buhinzi bwabo. Icyo bidufasha ni uko ubutaka bwacu ubu bugiye gutega ifumbire dushyizemo ikagumamo bukera, ariko mbere iyo twahingaga imyaka imvura ikagwa bwarakukumukaga bukajya mu kabande. Ariko kuvana amaterasi ahari ntabwo azongera kujya mu kabande ngo butwagwe, tugiye kujya duhinga tweze kuko ifumbire tuzashyiramo izagumamo hagati. Kuva 2012 dutangira gukora amaterasi ya kijyambere, amaterasi yacu yatugira akamaro cyane. Guhera Nyombyi ubutaka bwaho bwaratwagwaga, ariko ubu burateze ifumbire mu mirima igumamo, imyaka turayibona neza. Ibiti ku materasi urebye rwose ni tayari gukorerwa amaterasi, ni byiza. Ubutaka bwacu iyo nta materasi ariho ntabwo bweraga neza, ubu ariko ubwo badukorera amaterasi bugiye kwera neza, kubera ko nyine bigiye gutuma n'isuri ikadutwarira imirima, cyane cyane amaterasi nyine aturinda isuri, kandi iyo badukorera amaterasi areba neza. Tujya tuhabona nyine aho bagiye bayakora amaterasi arera, tukabibona nyine ko yari hari impinduka zabaye. Narabibonye mu kagari ka Nkanda aho bakoze amaterasi yareze cyane, tubona umusaruro ubaye mwinshi. Muri uyu mwaka w'ingengo y'imari biteganijwe yuko muri uyu murenge wa Busanze amaterasi y'indinganire azacibwa mu tugari tubiri, akagari ka Cyarangombe n'akagari ka Nteko, akaba azacibwa kuri hegitari 20. Nakoze cyane Kalisa Evariste. Nyanza hari abasaza n'abakecuru bakora muri VUP mu mirimo yoroheje, bavuga ko bibafasha kubona amafaranga abunganira mu zabukuru ndetse bikanatuma babona ibyo bahugiramo, bityo iminsi yo kubaho kwabo ngo ikicuma. Abenshi muri abo bageze mu zabukuru baba mu ngo zabo bonyine. Mugenzi wacu Jean Pierre Ndagijimana yabasuye. Murakoze, turi mu kagari ka Nyabinyenga ni muri umurenge wa Cyabakamyi. Aha ngaha dusanze abasaza n'abakecuru bari mu mirimo yoroheje, ni muri bwa buryo bwa VUP y'imirimo yoroheje. Barimo barahinga batunganya hazajya ubusitani bw'aka kagari. Aba basaza n'abakecuru rero bavuga ko iyi mirimo ari kimwe mu bikomeza kugenda bibafasha, cyane cyane mu kwiteza imbere, nyine babona amafaranga yo kugira ibindi bakora, ariko kandi ngo banungurana ibitekerezo, bikaba byatuma ngo banahura bagasabana, bikabarinda no kuba basaza imburagihe. Abatindiye reka rero tuganire nabo. Ni kumwe n'uyu musaza, reka utubwire witwa Nkurikiyima. Nkurikiye Umuremyi, reka utubwire iyi mirimo ya VUP yoroheje wowe wayitangiye ryari? Hashize nk'imyaka itatu. Ubundi hari uwakoreraga ku gatabo kanjye, nyuma ifura nyine wari uriho icyo gihe, igihe kigeze ashyira mu mirimo yoroheje, noneho sigara nikorera. Ni imirimo ibafasha gute rero ubu ngubu? Ni imirimo idutera inkunga, nk'iki gihe cy'ihinga dukeneye akabuto tukakabona, ubundi tukagira icyo duhaha mbese gishobora kuba cyadufasha, ubundi tukagira icyo duhaha
birumvikana rero ndi kumwe n'undi mukecuru ahangaha mukecuru yitwa Nyiraminani Jacqueline mukecuru wambwiraga ko harya ubu ngubu ufite imyaka ingahe imyaka 60 imyaka 67 uracyabashije kuba turi mukora ese we imirimo ya VUP mu buryo bw'imirimo yoroheje ni imirimo ubu ngubu ubona urimo urabonamo uburyo bigufasha gute imirimo rero yoroheje ikintu imfasha iramfasha ndakora nk'uko nkaza nkaganira n'abandi ikandinda kuba nicaye mu nzu njyenyine aya mafaranga akangoboka nkaza nkahaha nkarya nkakuramo icyo kwambara nkakuramo no kwivuza ubwisunganye bwa mituweli ubwo nkumva ko bingendekeye neza n'umubiri wanjye nkumva ntacyo bitwaye harimo n'abari bari kumbwira ariko ngo bafasha no kubarinda guhita mwiheba nyine ngo wumve gutekereza mu zabukuru cyane nyine ngira igihe nakwiganyiye umunsi wo kuza hano tukaba twateranye ubwo tukaganira twakiganyira ku kabura ubwo nkataha saa sita tuvuye mu kazi bukaba burije ubwo gutyo bikagenda bigenda binyunganira mu mubiri no mu bitekerezo abari gukora ahangaha rero aha kuri aka kagari dubasanze aha Inyabinyenga ni abagera kuri 25 bakavuga ko rero ari ibintu bikomeje kugenda bibafasha mu ngo zabo na cyane ko abenshi ubusanga abana baragiye bigendera nyine bajya gushaka ubuzima abandi bagashaka ugasanga mu miryango basigaye bonyine Jean Pierre Ndagijimana mu gihe hari abakiri kurwana no kwishyura ubwisungane mu kwivuza bw'umwaka 2024-2025 irurindo hari abaturage babirangije kera ubu batangiye kwishyura ubwisungane mu kwivuza bw'umwaka 2025-2026 Theogene Twibanire yabasuye Mituweli ya 2024-2025 ababo mu mudugudu wa Cyondo mu kagari ka Rwamahwa mu murenge wa Base barangije kuyitanga bose mu kwezi kwa gatanu uko bigenda muri hanyuma bafite abaturage baje batarusha bari arajarisha bati mbese umwaka za ntangangaye mu kwezi bya mungire ku isonga ku nsinzi ya mituweli yanyu zo natana ico gihe nubwo ngo arajarishaga akavuga ati bene ufite umuryango wa batanu reka divize pari de nyuze nyuza amezi ahoza na mituweli dona narangisha bikaba na byiza hino rwinta anatangira mwakavuga ati ndarangiye utambikagira mu gihe kwivuriza aho bigeze hagati ubu muri kwa 10 babinyujije mu kitwa inama y'ingobyi batangiye gutanga make make yandikwa mu ikayi ku buryo igihe nanone abandi bazaba bageze igihe cyo gutangira gushakisha amafaranga bazasanga ababo bigaramiye kera bahikaga mu ngobyi niyo mpamvu twabyise gutyo biza gukomeza noneho tugeza turareba turavuga tuti ubwo duhurira hamwe buri kwezi tujye dutanga amafaranga make make ya mitiweli mbese ukurikije umuryango ufite bikarangira n'igihe tuzatangira mitiweli buri wese yararangije njye uyu munsi nabaye ntangiye umuryango w'abantu babiri ariko abantu babiri barasigaye nanjye muri iyi minsi ndayaba ndayashaka tageti yacu bivuga ngo twatangiye aya masaha dukusanya make make ya mituweli kugira ngo mu kwezi kwa kabiri cyangwa se kwa gatatu tuzabe turangije gutanga mituweli iki gihembo tugiye guhabwa ejo bundi kuwa kane nibwo bazaduha igihembo cya mituweli twatsindiye bivuga ngo twayiwesheje mu kwezi kwa gatanu ariko ubu noneho dushaka byibura wenda mu kwezi kwa gatatu nibiba byatinze tuzatwara ibirangije mu kwishyura mituweli do sante umudugudu wa Cyondo umaze igihe wanikira iyindi midugudu mu ntara y'amajyaruguru ni ibintu kandi bashimirwa n'ubuyobozi muri rusange by'umwihariko bw'akagari ka Rwamahwa mu ijwi rya perezida w'inama njyanama yako Dushimimana Jean Marie Vianney naba mbere ku rwego rw'intara ni umudugudu wabaye uwa mbere ku rwego rw'intara itariki 25 z'ukwa gatanu bari banaje gutanga mituweli 2024-2025 ndetse ndanabikurikirana nangira ku karere bati umudugudu wabaye uwa mbere umwe mu midugudu uhagarariye ndagiye nangira ku murenge nsanga n'uwa mbere niyo mpamvu mbashimye nahoze nshimira abayobozi b'uyu mudugudu nashimiye n'abaturage b'uyu mudugudu ubu isomo ndi kwagura ngiye kujyana yane mu yindi midugudu mpagarariye uyu mudugudu ugizwe n'abaturage basaga gato 1400 bahise bakusanya 280,000 by'amafaranga y'u Rwanda ako kanya utahise ayarangizamo ngo yishyurire umuryango we wose azakomeza kujya azana make make uko wavuye ku kiraka cyangwa se kugurisha ibijumba byejeje Theogene Twibanire irurindo
arakoze cyane Theogene. Abafite ubumuga bwo kutabona mu Rwanda barasaba ko bakoroherezwa kubona ibikoresho by'ikoranabuhanga bibafasha bikaborohereza kugira ngo badasigara inyuma mu iterambere. Kanyamanza Inosa yaduteguriye inkuru irambuye. Ubushakashatsi bw'inzobere mu bijyanye no gutanga ubumenyi bwo mu ishuri ku bafite ubumuga bwo kutabona mu Rwanda bugaragaza ko abagera kuri 20% aribo bazi gukoresha ibikoresho by'ikoranabuhanga birimo telefone na mudasobwa. Abayobozi n'abagize ihuriro ry'abafite ubumuga bwo kutabona mu Rwanda bavuga ko bafite impungenge zikomeye ko bashobora gusigara inyuma mu gihe nta cyaba gikozwe bitewe n'uko isi iri kwihuta mu iterambere ry'ikoranabuhanga. Ibi banabishimangira ku kuba mu Rwanda imikoreshereze y'ikoranabuhanga yaramaze kugera muri serivisi hafi ya zose, ariko bamwe muri bo bakaba batabasha gukoresha ibikoresho by'ikoranabuhanga. Ikuzwe Karixte ni umwe mu bagize iri huriro, akaba umushakashatsi mu bijyanye no gukoresha ikoranabuhanga ku bafite ubumuga bwo kutabona. Nibashe kwiga economics kubera yuko nyine ubundi nari kwiga ICT, ariko ntago nabashije kwiga kuko nyine bitashobotse ku rwego rwa bachelor's degree. Noneho ku rwego rwa master's degree nkora equivalent international courses za assistive technology and accessibility turuka muri DQ University. Ubushakashatsi bwari bugamije kureba uburyo bafite ubumuga bwo kutabona n'abandi bafite ubumuga bwihariye uburyo bakoresha ikoranabuhanga. Ese rirahari, ese barabasha ibihari byo barabikoresha, ese ibintu biri mu ikoranabuhanga babasha kubigeraho bakabikoresha. Umuyobozi w'ihuriro ry'abafite ubumuga bwo kutabona mu Rwanda Dr. Mukarwego Beth Nasfall avuga ko bakoroherezwa mu kubona ibikoresho by'ikoranabuhanga bitabahenze cyane. Izi softwares zagabanuka mu mafaranga, zikareka guhenda cyane. Noneho za telefone ziri software za ziri smartphone nazo zikaboneka ku bantu bafite ubumuga, cyane cyane abari no mu cyaro bakeneye amakuru badashoboye no kuzigurira. So hakabaho hari kuzibaha ku buntu cyangwa bakazibaha bakajya bishyura amafaranga make make kugeza igihe bazarangiriza kwishyura. Noneho na software agashyirwa mu ntuze nyinshi, nizo nkizo software zikoreshwa ku irembo nazo zigahindurwa bagashyiraho icyo umuntu ufite ubumuga ashobora nawe kwifashisha kugira ngo ashobore kugera ku cyo yifuza. Abafite ubumuga bwo kutabona bakeneye amahugurwa, kandi igikoresho kiri friendly cyangwa igikoresho ashoboye gukoresha ni cya gikoresho kivuga kikamuvugisha kugira ngo ashobore kumenya ese ibyo ari gukora ari kubikurikirana neza. So rero nkumva yuko n'ababa training n'ababigisha nabo bakwiriye kumenya izo software bakeneye kugira ngo noneho bashobore kubigisha neza. Kugeza ubu mu Rwanda habarurwa abafite ubumuga bwo kutabona barenga 300,000, muri bo 60% bavuga ko babasha gukoresha ibikoresho by'ikoranabuhanga byiganjemo telefone zisanzwe, naho 20% nibo bazi gukoresha neza telefone zigezweho smartphone na mudasobwa, abandi 20% ntibazi na gato gukoresha ibikoresho by'ikoranabuhanga. Kanyamanza Inosa, Televiziyo Rwanda i Kigali. Turagushimiye cyane Kanyamanza Inosa. Abaturage bo mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Gisagara bahurije hamwe amafaranga bahabwa mu midugudu azwi nk'ubudehe biyubakira inzu y'ubucuruzi bakodesha ikinjiza amafaranga. Bavuga ko inyungu yavamo asaranganwa aba baturage, ndetse kuri ubu ngo hari bamwe mu bamaze korozwa inka z'amafaranga yavuye muri iyo nzu. Christine Ndacyayisenga arakomeza n'inkuru irambuye. Mu rugo iwe mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Gisagara, abana bakize Inosa aragaburira inka yorojwe n'ubudehe bw'umurenge avuye mu yinzu yubatswe binyuze mu mafaranga 600,000 y'ubudehe yahawe buri mudugudu ngo abafashe kwivana mu bukene, bo bakayakusanyiriza hamwe bakayubakamo inzu ya 52,000,000 ubu bakodesha. Ngo ayo mafaranga yaje mu buryo bw'ubudehe, ariko mu byukuri babakwiza nk'umudugudu bari gusanga atagize n'iherezo akahita ashira. Ariko mu by'ukuri nk'ubu ngubu bampaye inka ndayoroye n'ibyara nanjye nzoroza abandi, ndafumbira ndibaza nanjye ndi mu bahinzi bahinga bakaba bakweza icyo tugaburira umuryango. Uyu kimwe n'abandi bavuga ko guhuriza hamwe amafaranga y'ubudehe bakiyubakiramo inzu igeretse rimwe y'imiryango 7 na sare kuri ubu binjiriza agera ku 200,000 buri kwezi byatanze umusaruro, ndetse ngo byanakemuye ibibazo bajyaga bahura nabyo mu midugudu yabo birimo n'abajyaga babura ubwisungane mu kwivuza. Mu midugudu duhera ku muntu ukennye cyane, kuko twamirukaga ahugahera ku wa mbere ujya ku mwaka mitiweli ukageza ku wa gatanu atarayibona, abo nibo twagiye duheraho tubishyurira mitiweli.
ihene zigapfa ubu banayihaye ntiyitura akaba arayiriye nubwo byo twafashe ubwanzo bwa ngo reka tuyakoreshe ikintu runaka kigaragara. Madamu nyina wa Gaga Claudine, umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe guteza imbere ibikorwa by'iterambere mu nzego z'ibanze Roda, atanga urugero rw'abaturage ba Kibirizi nka bamwe mu ntangarugero mu gukoresha neza amafaranga y'ubudehe mu gihe hari ahandi atabyajwe umusaruro. Amafaranga cyane cyane yajyaga mu midugudu yatangwaga mu mishinga y'ubudehe kugira ngo abaturage bishyize hamwe leta ibunganire bakore imishinga ibyara inyungu. Hirya no hino iyo mishinga rwose yagiye igaragaza umusaruro ufatika. Twagiye tubona abaturage biyubakiye amaposte de sante, abubatse ivomero, hariho ndetse nk'ahantu muri Kibirizi ni muri Gisagara bubatse n'inyubako y'ubucuruzi, bashyize hamwe amafaranga bakoze mpuzamidugudu. Iyo nyubako barayikoresha bakayikodesha ikazana kababyarira inyungu ikazana amafaranga muri iyo midugudu, bagakora n'ibindi bikorwa. Twabonye ibikorwa byinshi abaturage bakoze. Ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'ibarurishamibare mu Rwanda buheruka bwa 2017-2018 bwagaragaje ko mu mwaka w'ibihumbi bibiri hari ingo zigera kuri 60% ziri munsi y'umurongo w'ubukene. Muri zo 45% zari mu bukene bukabije. Mu mwaka wa 2017 imibare yageze kuri 38% by'ingo zari mu bukene, naho abakene bakabije bari 16%. Gahunda ya NST2 harimo ko ijanisha ry'ubukene bukabije rizaba rigeze byibura kuri 2% cyangwa rikarangira burundu. Buri mwaka w'ingengo y'imari muri gahunda za VUP zigamije gukura abaturage mu bukene, Leta y'u Rwanda ishoramo akaba miliyari 67 z'amafaranga y'u Rwanda. Christine Ndacyayisenga mu karere ka Gisagara. Mwakoze cyane gukurikira amakuru ya televiziyo y'u Rwanda yo kuri aya manywa. Ndabashimiye ngena Ritonde Providence Shadia hamwe na ekipe ngari yamfashije kuyabagezaho. Tubifurije ibihe byiza.